Banyarwanda, Barundi, Banyayuganda, Bakongomani, namwe mwese mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ikirundi, igifumbira n'ikinyamurenge, mbifurije ikaze ku rubuga rwacu rwa YouTube, igihugu gishya ijuru iwacu. By'umwihariko, ikaze mwese mwese ibikomangoma, ingabo z'Imana nyakuri. Mu bihugu dutuyemo bitandukanye, Rwanda, Burundi, DRC, Uganda, no hakurya y'amazi magari, Amerika, Buraya, Asia na Australia. Ibikomangoma, ingabo z'Imana, n'abacunguzi, ni ba Mesiya, ni ba Kristo, abantu b'indashyikirwa biyemeje kubohoza umutima w'Imana n'ubwoko bwayo. Kuva mu rugo, mu muryango, mu bwoko no mu gihugu. Igihugu gishya ijuru iwacu ni igihugu kizagendera ku mahame y'ubwami bw'Imana na Repubulika. Ihame rya mbere, kwezwa no gusigasira akarande k'amaraso y'Imana mu guca ubusambanyi hagati mu bashakanye no kurinda abana bavutse ubusambanyi ibitsina byombi hungu na kobwa kugeza igihe bashingiye ingo zabo. Ibi byose bishingiye ku rukundo nyakuri. Ihame rya kabiri, gusigasira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ihame rya gatatu, gusigasira umutungo wa rubanda. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu nyamukuru Abanyarwanda bari hanze dukeneye leta ivuguruye, ihuriweho amashyaka, imiryango n'abantu b'indashyikirwa mu ngeri zose ahasi y'umukono. Ahasi y'ukuboko kw'Imana. Impamvu ya mbere, leta ni ikintu kinini cyane kiruta amashyaka hamwe n'imiryango ikorera abaturage. Leta ikorera mu buhungiro ya Perezida Padiri Nahimana ni proje y'ubudashyikirwa, kuko kugeza ubu niyo opposition nini iri hanze. Ni byiza kurushaho ko n'abandi bari muri opposition bakwiyunga kuri iyi leta mu buryo bwagutse, maze Abanyarwanda bose badashyigikiye leta ya Kigali bakayibonamo. Impamvu ya kabiri, proje yo gutahuka kw'impunzi z'Abanyarwanda mu cyubahiro yahabwa agaciro n'abafatanyabikorwa b'abanyamahanga. Impamvu ya gatatu, leta yayongera amahirwe menshi yo gucyura impunzi nta maraso amenetse kubera ingufu yaba ifite. Rapport de force. Impamvu ya kane, amahirwe yo kubaka igihugu mu nyungu z'abanyagihugu yakwiyongera, kubera ko bagashaka buhaki nta mahirwe bagira yo gukoresha ibisambo byabo
bya bindi bikunda kunyura mu bikari. Nkuko mperutse kubitangariza abanyarwanda, leta ya Padiri Tomasi Nahimana isanzwe ihagaze ku ishyiga rimwe rya executive. Ikeneye rero andi mashyiga atatu. Ishyiga ry'inteko nshinga amategeko, ishyiga ry'ubutabera, hamwe n'ishyiga ry'Imana, byose bibumbiye hamwe mu gukorera abanyarwanda. Abarwanya Perezida Padiri Thomas Nahimana bakunda gushyira imbere ngo ni Perezida wishyizeho, kandi ko nta tegeko leta ye igenderaho. Ibitekerezo bishya nibyo byubaka, kandi ni nabyo biba biyobora biva ku bantu. Niyo mpamvu haboneka abantu nkaba Padiri Thomas Nahimana, nubwo baba atari ba miseke igoroye. Kubera rero ko proje ye ikunzwe n'abanyarwanda benshi, niyo mpamvu nashoboye kuboherereza imbanziriza mushinga y'itegeko nshinga ya leta ya Padiri Nahimana ivuguruye y'abanyarwanda bahunze leta ya Kigali. Simbona impamvu abantu nka Bwana Andrea Kazigaba na Madamu Sylvia Mutabazi batanguranwa bagaya umushinga bikomye cyane Perezida Padiri Thomas Nahimana, aho kunenga ibitekerezo bikubiye mu mushinga. Perezida Padiri Thomas Nahimana niwe mukuru w'ishyiga executive, ari ryo nshinga bikorwa, kandi muri abo bavuzwe haruguru nta n'umwe yasabye ngo abe minisitiri, kuko Bwana Kazigaba Andre yari yasabwe kuyobora ishyiga ry'inteko nshinga amategeko, icyumba cy'abadepite. Iyaba yari afite umutima ukunda abanyarwanda, uyu mwanya wari kumufasha, ahubwo akerekana amafuti ya Perezida Nahimana akayakosora, kandi yakwanga akanamusabira kwirukanwa ku mwanya wa Perezida nk'uko imbanziriza mushinga y'itegeko nshinga ibiteganya muri article ya kabiri, section ya kabiri, paragrafu ya gatatu, na article na section ya gatatu paragrafu ya kabiri. Ubu bushobozi turongera tukabusanga muri article ya gatatu section ya mbere, section ya kabiri paragrafu ya gatatu, na section ya gatatu paragrafu ya gatandatu. Ikindi Bwana Kazigaba Andrea arashinja Perezida Padiri Thomas Nahimana ngo akunda kwiyoberanya mu gutanga ibitekerezo no guhangana n'abamurwanya
kugeza naho amushinja ko uyu mushinga wivugurura bya leta n'imbanziriza mushinga witegeko nshinga aruhi. Oya, ntabwo ari ukuri, kuko urubuga YouTube igihugu kiryoshye ijuru rishya ntabwo ari urwe, kandi nta nubwo tuziranye. Ibigendanye na Madame Sylvia Mukankiko nawe birasa hafi ya byose nk'ibya Bwana Andrea Kazigaba. Madame Sylvia Mukankiko si Padiri Thomas Nahimana wamusaba gukorana nawe, kuko yari asanzwe ari muri executive, nyuma akegura akavamo. Imbanziriza mushinga w'itegeko nshinga ofisi ya IGG ariyo umugenzuzi wa leta igengwa na article ya mbere paragrafu ya karindwi mwishyiga ry'Imana. Ntaho rero mu mirimo yabo ya buri munsi yari guhurira na perezida Padiri Nahimana. Nkuko rero Imana yabahamagaye bakanangira imitima yabo, Abanyarwanda ni benshi bashobora kuyorohera. Imana izahamagara abandi nkuko ariko isanzwe ibigenza kuva Adamu na Eva bayigomera. Baca umugani ngo ubabaye niwe ubanda urugi. Mureke twunamure icumu ubugome n'ubugambanyi, maze twubake sistemu cyangwa se umuyoboro unogeye buri munyarwanda wese. Mbifurije mwese urukundo y'Imana. Murakoze kandi murakarama.